ugi ukareba uburyo runaka nk'umukobwa yita Slay Queen ariko yari afite uburyo abikora agacucura abagabo amafaranga nubundi yo nkuru izaba ari nziza entertainment ntabwo tukuye kuyirwanya ahubwo se bwo ikorwa ite n'abantu kujya kakanya rero bahari bwo gukora inkuru nyankuru inkuru isomeka tora kuri YouTube tugakora cyane urumva kuko tuzabana amafaranga gukora za nkuru zi supportinga none none leta ni kandi nibyo n'ubu mugisha nuko atabitubwira ariko niyo gahunda kuko turi influence irahari iragaragara nuko uvuga ngo rero babantu nitugira abantu icyambere MTN izamamaza kuri YouTube nta muntu numwe izategeka ngo amafaranga ajya hanga azanza utabizi icya kabiri bizaba suppose ko umuntu wese wamamaza ajya kuri YouTube cyangwa se ajya kuri Google kuko iri ifeya arabona abantu yifuza byanze bikunze bazaza nuvuga ngo rero mu Rwanda inyungu zihari ku bantu bakora YouTube nuko uko tuzakora cyane niko tuzemfluencinga abashora mari bubwabo babone ko nibadakorana na YouTube cyangwa ikindi nuza byanze bikunze barahomba nuvuga ngo gukora kuri YouTube nta kindi kintu nuvuga ngo biri ifeya ahubwo mubikore cyane tubikore professional tubikore cyane kuko turi influencing abantu baduha amafaranga urundi rugero nanone nuko aha ikindi kintu nanone ndi mu kuri YouTube umuntu ucuruza inyamaza itabishaka kandi tabitabye ikindi bano bantu ubuga gusa nidukore professional ibintu bizagenda neza kandi ni igihe gusa gitinze naho ubundi ibintu byo bizaba automatically na ntuza na leta izabona yuko byanze bikunze igomba kujya kwamamaza ikajya kuri YouTube urumva influence tugomba gukora ni ugukonvenka leta nayo ikaba suppose yo kwamamaza kuri YouTube ko ntazana amafaranga zacyo icyo cyonyine nicyo kizabica bigacika ibintu bya recommendation bikavaho nimukagirisha ibintu bigiye muri YouTube mwe ubwo mukore cyane ibyo ngibyo wandika umenyesha yuko ufite na YouTube media outline ubumenyesha kugira ngo ibashe kuba muri file yawe iyo ngiye aba ukora iki twagize vision 2020 tugira IPRS 1 and 2 ejo bundi haza ikindi kintu cyitwa NSTI NST1 National Strategy for Transformation y'imyaka 7 ubona uko mu myaka 7 bashobora kuzakora NST2 mu myaka 7 kuko ni gahunda ya 2050 sibyo rero imyo muri ifite pillars eshatu one of the pillars irimo ni pillar yitwa transformational governance pillar ni transformational governance pillar muri priority area number 6 no bavuga itangazamakuru as a sector ko rigomba gufashwa mu kwiyubaka kugira ngo rifashe igihugu muri process y'iterambere kirimo birumvikana ni ukuvuga ngo uburyo itangazamakuru rifasha nuko increasing citizen participation mu iterambere ry'igihugu engagement and partnership in development biciye mu kubaka capacity za media
They will contribute in sustainable international development, democratic governance, and improving citizens' social welfare. No one will make a hundred, the Mammy Fashita Gazamokuri, Heads B. Shaka Jose, no good Tanguita Gazamokuri Jacambo, Ugutuma Italy, Uriza, a good democracy. No good test in the Beronese authority, Bibashe, Kujango. If yet with Kivas, it's a very content here to meet Tangazamokuri. Even no, Birok Tirotinanity. Birovican. Biriho ku kigero kingana iki kugira ngo bidufashe kuba twamurikira itangazamakuru ko hari aho rigenda gake ku bijyanye n'ibingibi ariko binadufasha kugira ngo twingeginge stakeholders yaba government yaba NGOs yaba private sector uburyo bagomba kuba n'itangazamakuru kugira ngo inshingano igihugu cyaha itangazamakuru So, a report, Yakujango, to examining content in Mitangazamoku, Kuya in his priorities, the national development, Itangazamoku, Rihagazeriti. So, basically, Nicho, a report, Evoke. If you are searching Yakuya Sam for Nevuga Yuka, when Yamakujango said it as Bafite Ushawazi. Guhimbaraga cyangwa se kwambura imbaraga abantu bitewe n'amakuru babahereza ibyo batekereza cyangwa se mu myanzuro sosiyete ifata editors n'abanyamakuru bafite izo mbaraga zo influencing opinions z'abantu muri sosiyete muri economy ziri very strong abanyamakuru privilege yabo ni iya minisitiri kubera icyo umunyamakuru yanditse the shaping opinion y'abantu kurusha n'icyo umupolitisiye yavuze mu bihugu nka Sweden cyangwa se za Norway umunyamakuru ni umuntu respected ku buryo ikintu yanditse bagifata nk'ukuri ku buryo n'umupolitisi wanditsweho akavuga ati itangazo ubu yanditse wingi yegura mbere ko bantu mwebuze ariko no muri Afurika birahari Muri Afurika baracyane cyane no muri Afurika zo no mu Rwanda. Murayibona abantu bandika inkuru runaka iri investigative nuko batabahamagara ngo babwire ngo byatewe n'ibyo mwatangaje. Ariko by'influencing the decisions za police. Mu manama mutazi aho bavuga bati ati ko yakanaka mwabibona. Biriya bintu nibyo. Urugero rw'amagare. Urum, jirgo magari, katumia ra beko, mugo bitari byose. Urum, so ibingibi ni ibintu bigaragaza yuko media iri focused. Biragoye kubera ubukene dufite competing needs, ukeneye kuba wari gukeneye gukora umwuga kandi wa mwuga content wise. Ntitukiyugurisha content yabaye free. Kandi ukeneye kubaho niho ruzingiye ariko icyozi cyo ni uko business models ni nyinshi zatuma umuntu abaho no muri environment apfa kubaza icyo ashaka so nari kugaragaza uburyo abanyamakuru editors bafite influence ikomeye kuri society bityo bikaba bitekerezwa yuko iyo influence ibashe gukoreshwa byatuma National development, shinge kuri projects za NST1 zibasho kugerwaho. Ikindi, iyo duhaye special coverage kuri sustainable development issues, mu buryo bw'uburemere bwacyo. Uzareba, for example, nko ku maradiyo yacu. Kuko bazi ko bakunda siporo, bakunda indirimbo n'iki, usanga majority of our airtime tuyihereza bene iyo content. Bishatse kuvuga iki? Harimo ikintu cyo kuvuga yuko ari dufite ubushobozi bwo kuba twatanga aya makuru aherekeza iterambere ry'igihugu cyacu cyangwa se agaciro duhereza sports and entertainment siko agaciro duhereza amakuru ajyanye n'iki n'iterambere ry'igihugu ibyo bigatuma
tutabereza mwanywa ariko dushobora kubereza a proportional significance yakamara bifite muri society byagira umumaro ukomeye kandi byahindura byinshi so niyo mpamvu twakoze background kugira ngo ibasobanurire impamvu iyi study twayandatekeze kugira ngo idufashe so intego zacu mu kuri study ya mbere no kugira ngo twigire hamwe uburyo ubwinshi n'iminoreze n'imikorere yo kuriportinga kuri NST1 topics bikorwa ese birahagije cyangwa se ntibihagije ese bikorwa bite kugaragaza potential media mu kuba yaba watchdog to the society no gukora appropriate lobbying the different sectors stakeholders kugira ngo part of the media mu rugendo bakora dufite abantu benshi bari muri sectors zitandukanye urugero niyo ufashe imirire y'abana no kugwingira n'urugero which is a very pertinent issue mu gihugu cyacu n'isonono Yoni sector ubona ngo partners batagirikano ariko ubahuza ute n'itangazo n'ukuri kugira ngo akazi gakorwe neza karangire bisaba kuba uzi the needs and the details about it so methodology yacu twakoresheje nawe twasapolinize 60 media houses TV zebyiri bisupaze enye radio enye website eshatu havamo icyo bita news items byo 182 kugira ngo tuzikore analysis zo twasapolinize muri izi ngizi sampling iri kwa possible kenshi ni abantu bafite wenda uploadings bari umunsi ku wundi hari abazishyiraho mu kwezi hari abashyiraho mu cyumweru you know ariko twashatse abantu ba uploading regularly niba bagayidinze selection yacu ya iyi sample size so units of analysis twashingiragaho ni report intention na reporting development news abafite intention yihe ese no kugira ngo ahamagare impinduka ese no kugira ngo akore ubuvugizi cyangwa no kugira ngo informing citizens status ese agaragaza uburyo amajyambere turi kugiraho agirwaho cyangwa se yananiwe kugirwaho success and failures reporting styles into rwose kureba munsi so over of your findings ahangaha we are shocked formats ubona ubundi mutangaza makuru cyangwa se mutangaza content ubundi biza muri izi categories either a new story amakuru amakuru new story cyangwa se namashusho amafoto nakoresheje commentary comments kuri topics runaka feature story cyangwa analysis stories zazindi inzobere zandikaho cyangwa se umunyamakuru w'izobereye yandika about a topic cyayumvo cyangwa se umenye bifiteho editorial opinion portrait yabamo na investigative so from our analysis twasanze most of the articles zifuringa under event reporting murabyumva ministry afungukira hanaha me yavuze ko twageze kuri ibi izo stories ziri kuri 82% urumva 82% events muri convention bafunga batanze ibyo by'abantu ba rwanyije ruswa those are the news dufite analytical in-depth investigating we had to have this ibi rero ku muntu kavuringa national development issues disturbing a society amakuru menshi does this tell us even for youtubers now bari kuri online ino opportunity yo kugira ngo ibyo mainstream media idakora yobwe mu bikore it's just the matter of yo kujya muri NST1 ukavuga uti 7 year program ku mitangire y'ifumbire bavuze ko tuzava kuri hectares n'izi tujya kuri hectares n'izi just the matter of looking for experts ukamutunga mikoro n'ubwo bigusaba wa kwandika niko uko mujya mu bikore ibi ni bivuga bishya na bishya na bishya ese bya bimeze kuko kwa bimeze bukabaza umuturage wa kubitsa a 3 or 2 minutes well made documentary
ukayishyira kuri YouTube channel yawe ugataginga ministry ugataginga minister ugataginga prime minister whether it's an achievement or a failure ndakubwiza ukuri if you don't find yourself mu mwanya wo gutumira mu biganda no mu nama aganira kuri ibintu I bet nago bazaguheza no bazajya bavuga ati turashaka umunyamakuru Putin kuri ibintu and that's an opportunity iyo watangiye kwegera muri sako za discussions nizo ngizo if they have an advertisement no one bazatekereza because you're the one who is into that sector ibyo twabwe kugira ngo tubereke gaps dufite reporting approach hari informative ya yindi twavuze kuvuga ibyabaye hari analitiko ese ibyo byabaye bivuze iki kuri society investigative ese ibyo byabaye n'ayandi makuru yahabiri inyuma turiho tutazi kuko abenshi batanga amaraporo jya mwumva baruwa n'aba hanira ku tekinika it's the role of an investigative journalist kugira ngo yanafinge ibitagaragaye ariko when you look at our findings 96% of the news reported are just informative bigaragaza nanone cya kintu cya events analytical and investigative ntabwo zigaragara kandi zo zituma society i questioning ibyo abashaka kubakorera bakorera ko kuvuga ngo batashye ikiraro ni byiza ariko ikiraro batashye bagitashyigeho amafaranga n'iki bagitashye nyuma y'igihe kingana iki bagitashye isoko ryacyubatse ryaratanzwe gute urumva si ukugira ngo tujye tureba ibintu ariko it creates a critical mind kugira ngo uhere society amakuru ashobora kuyifasha kuba part of the development of the country kuko nicyo accountable governance bivuze umunyamakuru utangiye kugira mindset abatangiye kuba umunyamakuru NST1 ishaka cyangwa se igihugu cyacu gishaka kugira ngo tubone topics covered nguvuga ngo topics covered none twashingiye kuri priority areas za NST1 aho leta ishaka kugira ngo ishyire imbaraga mu guteza imbere igihugu cyacu hari izo bavuga zirimo zanditswe izo nizo zatugayidinze hari n'icyo bita mu rugero bya bindi urumva ko ushakaje gukora sampling kugira ngo ugaragaze hariyo bita domestic serving environmental protection urbanization tourism and hospitality corruption governance service delivery in public sector nutrition and child protection labor and public labor knowledge based economy social protection programs peace and unity and reconciliation peace buna unity and reconciliation agriculture and food security gender utilities bikorwa remezo buna amazi amashanyarazi n'imihanda diplomatic international relations education health just on human rights business and economic safety ibyo byose ko biranga ko bingana they are full of content that's called work ushaka umuntu ashoboye kumenya area of specialization ashaka kwinjiriramo ibyo byose ni content ariko muraza kubona mubone yuko tukajyana other hano rukuba ngo ibiri ya byose aza no has the most sport entertainment n'ibiki then ujye byinshi kugira cya 20% mu gihe ikintu nka domestic services leta ikangurira kugira ngo abantu bajyeho kiri kuri 0.4 muri content yacu ahantu leta yashyize imbaraga tuzishyira mu bindi
So imbaraga zacu ntabwo ziri proportionate ku mbaraga leta ishaka yuko ishyira mu ibindi uretse no guhenduka n'ibyorohera abantu urumva byorohera abantu byo bihendutse cyangwa se nanone mu bijyanye n'ubumenyi ibyo abantu benshi bihishamo kubera ko byo nawe uzakubaza byinshi niba wavuze mese ukuntu yaraye abonye igikombe urabivuga amasaha atandatu birangire aho uriho kubaza ngo hari no kuvuga ngo wenda byinjiza amafaranga nawe turaza kubidisikasi ko twaza kubera iki haravuga ko byinjiza amafaranga ariko njye simpamya nabyo kuko izi areas ko tuzibona hano ugiye kuzireba niho budget iri niho budget y'igihugu iri Now it's going to be upon you kumenya ukuntu uri building the audience you following uzamukorera ubwambere bwa kabiri you going to be partners ariko azabona interest What about the case? Kuki avuze ibyo ngibyo navuga umusingi niwe ari ikibazo kuki reka twumvikane noneho umuntu arakubwira ati kugira ngo iyo nkuru uyikore neza ushaka umuntu wo muri Times n'igihe muze urumva hirya uzimamvu nawe wayibwira nuko yatakira credibility kuri New Times n'igihe kurusha uko yatakira kuri wowe kubera iki ushobora kujya mu isoko bavuganye inyange irahari atari ko bavuze ngo twese ko tugomba kunyange ariko inyange has proved to me yuko product yabo iri more quality koko donc ifite quality kurusha uko najya kuba wenda amazi ya Jibu urumva now my demand for inyange is influenced by the kind of attachment shira ku mazi y'inyange as a brand as a product not because bambwiye ngo nyanywa azitegeko urumva so niba uvuga yuko ni nyumvire nyine urumva no fit your responsibility yo kugira ngo nawe ikinyamakuru cyawe cyangwa se nawe gatera wubake confidence yawe igira bavuga bati mutazana na gatera ntabwo tukwisoko That's the point. Imam nari kuzibira. Kugira ngo rero bagenzi banjye ko iyo myumvire ari tugomba kurwanya. Agiye ko. Ariko mu bikorwa ikindi kintu ariko mu nda kugira ngo bashishe ngo mukomeze mu gukora story birangize nawo za police zubuje. Ejo bone impact yayo. Nawo na impact yayo. Ureka tuvuge wenda hari abantu bajya bakora content ugasanga zikurikiza controversies muri society nyuma ariko ziriya stories n'itongo ziri controversy ariko ziri professional behind the scenes yubakira wa muntu izina kuko niyo bajya gushaka avuga ati ariko n'akana kamuzamutwegereza aza ya part of us why they either want you close they are managing urumva so that they take good care of you ariko ikintu wakoze wibonye na product urabona iyo dukora ibi ntabwo tubona na product nushaka kumva uza principe z'ubucuruzi ku isoko muzikora nta muntu uzaguhereza amafaranga as charity uri ku isoko
your military organizations, Gusa. How I end up mobilizing my friend, how about you go for our chimney? But this show me. Most of the media people defeating Bomba, you come from Bomba Kubazahu through Channel Ya Charity to Jirimo. I could not tell you, convey you, your content is a product that you're selling. U convey Gomba Kui marketing. U convey Kubazakuns, Gomba Kura's machine and Okumania, Navan Wangai. Be interested in my product. Uzagutangira gutekereza neza. Ndakubwiza ukuri, your product ishobora gutangira iko ihura na competition. Ariko the more you invest mu buhanga n'ubumenyi no kugira ngo uyitunganye, uzabona ibaye competitive. Ndabaza ko ari postcard. Yewe ikintu shaka yuko kuri ati abanyamakuru cy'igihe cyose. Tuvugira abana ko kwiye kwivugira reka tunaneza. Numva yuko muri zira proposition tutangaza aheje. Sosiyete yafashe ibyo bintu
bimera nkaho ibiteye ubwoba ntekereza ko dukoze urwo rugendo rwo kuba twagira icyo duhindura dufatanyije n'urwego rutureberera hari ikintu cyazagenda gihinduka kuko nabari yabaye gihe nabande bose bakubwira yuko hari urugendo bakoze kugira ngo babe bagiye hari n'igihe rero twaba turi gushaka kugera aho hantu tutarahagera bitanavuze ko mugomba kudufasha kuko abatage twari kugira ngo turebe ko dufasha RBA ive mu bucuruzi private sector abari mu muri business ya media tugitekerezo imyumvire y'abenshi kimaze kugira kure ariko gikeneye policy icyemezo iyo abantu bakubwiye ngo shigeze ko no kuvuga ngo bakigane ku ryo bumva yuko bikeneye ko barabigenza bate ko no bakeneye kubaho so kuba igisubizo niyo kugira ngo abantu bemere kukiganiraho kiganiro nibigaragaza yuko vision baguhaye atariyo birashoboka ko abantu bakwitwaza imbaraga zabo bakarenganya abandi ariko si umurongo wa politiki nyirizina y'igihugu nayo mpamvu nk'uko rubivuze abantu bakwiye kwikorera ubuvugizi nabo aho bigaragaye ugatanga iyo example by'abana nk'uko ugasayitinga uwo muntu ubuvugizi bukwiye gukorwa urumva bigakorwa kugira ngo n'umuntu abimenye none ni example abantu bakoresha kugira ngo bibuze bicinege n'abandi babitekereze gutyo ikibazo nabo niyo yakoraho miliyoni n'inyana ya rwanda nari izigamye niyo sikaze ibyo bitoko twese abicecetse ari ubifite ubaho hari ikibazo ariko ni ikosa yes ni ikosa reka twumve and nobody will come at your mercy. Let the example of Kenya who go here is that it's a good model. Nabo nje yo. Yeah, ochani. No, nasa uzaramu mre Kenya ho. Media is even partisan by the way. Shakuwa na nga citizen tangwa royal media. Ivu kititwebwe turi behind ODM like no richer. Bakawaziko abacuruzi bari muri ODM donc bari muri yo party
barabafite kandi bakavuga cyo info kano cyangwa se jubili urumva dadati akaba bizi business ronga kubera iki it's a positive competition bazimbaraga za media nakarese yaho the information har musore watangije I met in one of the workshops a very good concept we yari cyaneza ngo twonarize aravuga ati most of the content ko Kenya na it is an economy ifite information consumers at a high level usanga no muzambu aserve igice kugira ngo isinye makuru ejo nawoze mbona tweet ya Fred Masaba ngo yagiye muri bisi kuvanga ry'imirambo avuga yagira igikondo aragaruka atone umuntu ufite inyemakuru asoma oya ni byo byabisoka ni times rahari What they were doing, they were into TikTok chatting. In some economies like Kenya, it's called mezi. No mukozi wo mu rugo usanga uvura ku mafaranga amushikiye kugira ngo n'inyamakuru. That's how strong it is. Noneho that gentleman yarizana kubivuga hanga. Arareba bona yuko content muri media houses. Kenya n'abanyakenya bose bashaka ni kigaragara yingira investigative yanariza issues ngigegege exports ngigingo opinion leaders agakora content iri utume umuntu abayifomde uzo cyo yakoze yakinge website nziza aho yaravuga ati website nziza akora amafaranga ariko nzashyiraho poto nyavuga ni iyi content twayi producing at an expense niba ushaka kubona iyi content ikomeza donate ariko yivestiye mu kohereza quality content investigative undercover in one month yaramaze kubona miliyoni y'amashilingi ya Kenya n'iyo mashilingi miliyoni 8 the next month zari in dollars kuko na diaspora isimo meneramo urimo urakora investigative content ya yindi umuntu wese avuga ati this is the content I want to see yaba umubankiye yaba umucuruza mu isoko ibintu by'affecting ubuzima bwabo bwa buri munsi fata urugero mu agriculture murabizi yuko hari n'uzahari policy ivuga yuko 10% of the national budget sinzi n'umaze kuyigeraho 10% igomba kuba invested in the agriculture sector 70% of our economy of our population of our economy iri fed by agriculture. Iyo ugiye kubona NGOs zihari ziri muri agriculture and food security ukareba ibigo bya leta isn't that an opportunity for a person kwihinga akija muri sector agriculture just to tap into those revenues ariko nibigira gutangaza reba konti dufite kuri buruzi kuri agriculture food security 3.6% of the content. You know what that says? Our product now is aligned to that sector to tap into resources. Zimurio sector. Can you go to FT or shows? No go to the shock with the Teresa, no go to our name. Oh, yeah, Eric Wachene, which I never go to Fukas into Gambit. No, which I never go to the Teresa. Nkuko wivestinga ushakisha content y'ibindi try that one wivestinga mu bwenge bwawe na duke yufite and have faith yuko things can change endeavor to be professional no gutanga ibiri quality nutibona utangiye gutumirwa mu nama international ama graduate reporting uzamo nama ba kwisi on this concept of graduate food security kwa gana kwisi uko angana kwisi wahora mu ndege ndashaka export about this year ariko va kuri tele wora report mu Rwanda cyangwa ufite global economy ufite global a global audience no kuvuga ngo twekureba the weaknesses and challenges turebe opportunities kuko nureba challenges imisozi rya miremire we kurenga ariko nubona opportunities ukavuga iki ndayibonye ni gute yangeza ku yindi challenges nubundi urazi comforting ntabwo uzi opportunity ni inesha challenge opportunity ufite nibasha kwereza imbaraga zo kunesha a challenge ahead of you
abanyarwanda bo nabo batse kintu gihugu iyo baza kureba challenges ntabwo twa dufite dufite umunsi wa none ariko the little opportunities bazuririyeho zo overcoming the challenges. That's what I'm trying to say. So no kuvuga rero yuko iri kugira ngo turi presenting ahanga no kugira ngo tubereke look at urbanization ariko twari kumwe mu nama y'umujyi wa Kigali bavuga about the green city na master plan bashak a team of journalists who can specialize nanjye wibwiye mayor washatse a team or kind of journalists bashobora kuinvesti n'imbaraga zabo mu guherekeza politiki mufite ya master plan kugira ngo ibe owned n'abanyarwanda ye kuba owned n'abapolitisiye nibwo bizahindura iki isura arambwiye ati ndabashaka ahita abwira Bruno ati mushyira strategy yuko dukorana. How do you enter the conciliation? I was seated with executive secretary, Mr. Ndaiso, most of our awards. I don't get any good to know. Very willing, very committed. Go for the American reconciliation. Over, you know, give Jam B. Jerry Shaw, look, invest in Hong Kong here is a Mahu work at your quicker hands. How to show work to go Koran. Just about the examples in Yanguha. Vakuri private public sector, muvuga yuko wenda zibabangamiye. Njya muri NGOs zifite amafaranga. NGOs. I don't know. Njye nimwe ndaguhereza opportunities. Bona bishoboka. Uzimamo bidashoboka. Ibimvuze ni ibintu byisobanuye cyo personal ushaka kumva. Urumva ni ibintu byisobanuye. Instead of looking at those challenges, isuzumure yuko ari watari challenge ku giti cyawe. We block either your own capacities, your own approaches, your networks. Ufite zingana iki muri field ushaka kujyamo. How effective are you to exploit those networks? Capacity ufite kujya muri networks zikwemere zikwiyumvemo ni izihe? Nabyo bitekerezeho kwiyumvamo bijya bityo cyitwa recommendation. Icyo cyitwa recommendation ni cyo gukirisha ufu space. None se kubona iyi opportunity recommendation warebye ko nawe exploiting. Ifite an opportunity. Ifite an opportunity. How do you exploit it? Was to create an opportunity for networking. I was observing. Now, many of my colleagues in PS were women agree. PS were knows. I'm up to the concept of it. Could you have a Yubi Kuni Raya Koriti? Yeah, you buy your platform. That's why you could purpose it. Could you have to create a networking between media? Now, you have a fit. You've got a kid and all a corner. Could you have to breaking the walls? Ariko murabikora icyo munabareba abareba yuko bari butangi iki akantu mufuka oya nta network aya mu gisabwa cyo muri cyo gihugu aho bwo network nina dwi ifite abana bakuru batsinze cyo kwa zamuru kuko tuba mu buri abo ngabo kuko tuba mu buri abo ngabo kuko tuba mu buri abo ngabo aho bwo bise yari mu babare reka twumve muri ziriya nkuru zose 82% kwijana n'izi nkuru zamamaza zo mu mahoteli. Sibyo siko mwatubwiye ni ukuvuga ngo nta nkuru n'imwe irimo icuruza ni event zo mu mahoteli nta nkuru n'imwe icuruza ubundi mu itangazamakuru na sisiteme muri gushaka kudushyiramo ni sisiteme itandukanye n'itangazamakuru ndongo kujya tuyijyemo nyine ariko ubundi itangazamakuru twakabaye turi hariya turi abantu tudakeneye inkunga tutasaba kugira ngo dufashwe charity kugira ngo mbese bari amahirwe batugiriye ahubwo twaba dukora akazi kacu twebwe tugamije kugira ngo tubone abantu influence tugira abantu batubaho
kuko nitubona abantu nibwo MTN izatekereza byanze bikunze ufite abantu nibyo ngibyo uri kutubwira ntabwo akwibwo bitubwira wowe bakwizani bakwizanira ntabwo bakenera kwirwa bagushakisha wowe ubwawe barizana nuguvuga ngo rero nidukereya abantu batubaho uwari wese azagushaka bitagende ariko muri izo ngizo muri izo nguru muri kutubwira kuko izo ntago zaguha umuntu urayandika ntisurwa icyo ni abantu bose barabizi nago ari inkuru zicuruza noneho rero izo bavugaga kandi twagombye kujya mu murongo wazo izo nyine ndi kuvuga nkizo bavugaga za investigation business model rero nimwe ubure model batazi nibyo ndi kurebaho nubundi kuko nibyo bihangayikishije nubundi itangaza makuru muri rusange twebwe tumva ko ari impuhe bazatugira zo kuduha amafaranga byo ntago bishoboka ahubwo nitubona batubaho abantu tukagira abantu batubaho benshi tuzabona nabantu bizana bo bwabo nuko nyine izankuru yari kuvuga ariko tudakora nizo zifite agaciro kurenza uko ntago bazikeneye ariko byanze bikunze igihe cyo kirahari kizabikora kizabibategeka kukubera yuko uzagira abantu igihe kigere byanze bikunze abone kukenewe so rero icyo navuga amahirwe yo kuba turi kuri YouTube icyo cyo rwose kuko ntago iri unfair ikoresha ukuri ntago amafaranga y'ubuntu ugo amafaranga wakoreye nukuvuga ngo na Google y'ubwayo nukuvuga ngo twebwe ahubwo icyo nshishikariza nk'abantu mwatwe turi hano nuko dukora kuri YouTube tugakora cyane urumva kuko tuzabona amafaranga gukora za nkuru zidisupportinga noneho na leta ni kandi nibyo n'ubu ngubu umugisha nuko atabitubwira ariko niyo gahunda kuko turi influence irahari iragaragara nukuvuga ngo rero ba bantu nitugira abantu icyambere MTN izamamaza kuri YouTube nta muntu numwe izategeka ngo amafaranga ajye ahangaha azanza utabizi icya kabiri bizaba suppose ko umuntu wese wamamaza ajya kuri YouTube cyangwa se ajya kuri Google kuko iri ifeya arabona abantu yifuza byanze bikunze bazaza nuvuga ngo rero mu Rwanda inyungu zihari ku bantu bakora YouTube nuko uko tuzakora cyane niko tuzemfluensinga abashoramari bo ubwabo babone ko nibadakorana na YouTube cyangwa ikindi nuza byanze bikunze barahomba nukuvuga ngo gukora kuri YouTube nta kindi kintu nukuvuga ngo biri fair ahubwo mubikore cyane tubikore professional tubikore cyane kuko turi influencing abantu baduha amafaranga urundi rugero nanone nuko aha ikindi kintu nanone ndi kuvuga kuri YouTube umuntu ucuruza inyamaza ahita abishaka kandi tabitabye ikindi bano bantu ubwabo gusa nidukore professional ibintu bizagenda neza kandi ni gihe gusa gitinze naho ubundi ibintu byo bizaba automatically na ntuza na leta izabona yuko byanze bikunze igomba kujya kwamamaza ikajya kuri YouTube urumva influence tugomba gukora ni ugukonvenka leta nayo ikaba supposed yo kwamamaza kuri YouTube ko ntago zana amafaranga zacyo icyo cyonyine nicyo kizabica bigacika ibintu bya recommendation bikavaho nimukagirisha ibintu bigiye muri kwandika inkuru zo muri hoteli ngo umbwire ngo uzabona amafaranga muri media uzahora uri mu maganya reka shoze ntumva vuga rimwe nitwe turi kwishyiraho
abaciriritse ahubwo ntiduhura abari ku bavuga mfite umusingi imamba n'abandi n'abandi baratse icumi nitwahura tukagira icyo dukora kuki bidakunda se aho nga murebe na mfungure mvuge muti natwe n'ubibazo dufite ibyishimo tugite kuko yibagiye mvuze ni ngiye gukora n'imamba n'umubavu mfite kamera ngiye mfite iki nawe n'undi afite iki tubihuje hari icyo twakora tukageraho ariko kuki icyo kintu mutagitekereza kuki mutagitekereza ngo tugikore dushakishe uzahora uri nyamwigendaho nanjye muri ndi nyamwigendaho nta kintu tuzageraho rero numvaga aho bantu mwahatekereza tukareba uburyo natwe twakwihuza tugashakisha amafaranga abuze ngo mu bindi bihugu ntabwo bazamamaza ntabwo bivuze ngo gusa inyungu ihari ni uko influence y'abantu bamamaza kuri YouTube baba benshi yaba baye benshi mu gihugu n'abayikora babona amafaranga menshi njye mu bimenye YouTube ni international ushobora gutarujitira inga mu gihugu kimwe ukajya mu kindi kitabisaba kuko n'ubwango birambutse nagari ya kandi nagari igitangazamakuru nk'igihe wo yarujitiraho ukaba mu urumva eh n'ubwango Nitra Grotukan. I could have got 15. They can't prove our sister in the comments. In the energy. Come upon you, Sarah Mujuga, Masoko, Mashuri, the Yavanika. Agiye ku utubroshire bagiye bagira bate bajyana hirya no hino ngo haba umuganda bakajya no tubroshire ko kangurira abantu ibingibi haba expo haba ibi nibi nibi tubroshire kwa amafaranga atagira ingano amaze kunyereka inusanga hagiye miliyoni akayabo mu gihe cy'amezi 9 ngo muri communication itaragize naho igera kuko iyo bana mu mushyira hariya umuyago kayitwara cyangwa bikarangiraho ngaho ubutakano bagiye kwisasa mu ngo zabo cyangwa kwanikaho bayihinduye kidasesa cyo kwanikaho imyaka yumye bi communication ibari ari adless ariko hariya ibari intwa cyane ari poa hariya baramutse bagiza ko kano ko kugira ngo amafaranga communication bumve ko hari ni agomba kugira mu na facilities mu bikorwa ye kuba ngo PDM yaho abanyamakuru ko kubera ko bagiye mu nama ahubwo ikaba icyo kintu mvuga cyo kumva ko amafaranga atagomba kujya gusa hadakenewe muri banners mu matangazo yamamaza cyangwa igiye kuri radio ugasanga batanze minisita barika zo kuvuga ngo nange kuvuga mwari kutamenye kige cyari cyo ni nanda kajya muri utwo tuntu tundi ngo ni brochure bakazi bara miliyoni 10 na brochure du papier ka page imwe imwe igiciro cyacyo cyo kitaba cyo ikigaragara nuko ari amafaranga abagiye mu bidakenewe kandi bikenewemo byakozwe soza rero mu bigo byinshi bya leta communication budget ishyira muri ibyo ngibyo muri zo banners muri zo brochure muri ngo ya match aho Japan na Rayon ngo bagatanga mu butumwa hakagenda miliyoni zingahe ziruti zinjiye kuri iyo match ibyo bintu ntabwo ari byo mu gukuri bituma abaturage babasha kugerwaho n'ubutumwa icyo dusaba rero hariya development ni ababishinzwe ni begera itangazamakuru nka partners
kandi bashyiremo ka support ndetse na stakeholders icyo kintu nka so the same. Thank you. Urakoze ni point A na B niyo ngira ngo mbe nashyiraho ku materi n'irindi byasubijwemo ibyo bavuze. Ndajya kuri iki ngiki ku cya mbere impamvu wenda nta investigative story nazo ari nkeya turabanza turebe iyo ujya kugenzura umuntu ukora iriya nkuru ntabwo wabwira umuntu wavutse muri bibiri mu bihumbi bibiri ngo akore ku ntuza wenda inkuru ku mateka y'u Rwanda nka genocide wenda ajyemo yimbiye abantu akenshi usanga abakora izi nkuru ari abantu bari mature bakuru bazi amateka bafite background ku kintu runaka uyu mwuga wacu iki gihe urabona abenshi turimo nabavutse ejo bundi iyi nayo ni imbogamizi ihari nono iriya point B nabwo turebye impamvu inkuru nyinshi ziri focus kuri entertainment icya mbere ba media owner abatangiza ibinyamakuru harukuza buri wese yari settinze muko tangazamakuru ryo mu Rwanda buse ndashora nzongera ngaruza mu mafaranga ntabwo turi gushora ntabwo bari gushora amafaranga no kuvuga arajya kuri internet asome uko Manchester atsinze runaka abwira abantu ntabwo bari gushora ikindi ndajya kuri William yaragarutse kuri Slay Queens erigana bariya nabo wabakoraho inkuru yimbitse kandi sohoka iri focus kuri entertainment ariko ni investigative story ugi ukareba uburyo runaka nk'umukobwa yita Slay Queen ariko yari afite uburyo abikora agacucura abagabo amafaranga nubundi iyo nkuru izaba ari nziza entertainment ntabwo tukuye kuyirwanya ahubwo se bwo ikorwa ite n'abantu kujya aka kanya rero bahari bwo gukora inkuru nyankuru inkuru isomeka tugiye mu mateka y'ubushize abari bafite za newspaper muribuka hari inkuru soma ukagenda wirya iminwa ariko ubu ngubu nta nkuru zihari kuba wa reportinga wa utuntu turi hejuru gusa nicyo kibazo gihari ntabwo turi gushora ikindi nta bantu bahari bo gukora ziriya nkuru nyazo n'abari bahari urasanga yabivuyemo cyangwa yagizwe PR w'ahantu runaka na bamwe turi kuzamuka ntawe dufite turi bwigireho dukuraho ubunararibonye kugira ngo bibe byadufasha murakoze navugaho kimwe cyangwa se bibiri bitewe n'umwanya w'igihe nanjye ndimo mbona icyambere ndakumentinga kushyanye na quality kuvuga SK quality ya ibyo dutangaza yazamuka gute nka media yacu yo mu Rwanda ikintu cyambere mvugaho nibyo bigaragara ko media imbaraga ziratatanye bitewe nuko usanga umuntu umwe aravuga ngo ndashaka gukora entertainment nkora iki n'iki nkora iki n'iki byose mbivangavange kuko ariho wenda za kubona views ariko nka RMC ikintu mugomba gushyiramo imbaraga kindi no gushishikariza ibitangazamakuru by'umwihariko kwispecializa bikavuga ngo tugomba atari ukuvuga ngo bakore ibintu byose kuko usanga n'ubundi nujya gukora ibintu byose ya karite ntabwo iza kuboneka kuko niba ari gukora investigative story ntabwo uza kuyikora ubwo uraza kuri reporting ikindi nashikaga kuvugaho nka RMC nashikaga kubasaba bishobotse mu gategura umunsi wahuza by'umwihariko itangazamakuru na civil society organizations zindi ubundi media are part of civil society are part of civil society ariko iyo urebye usanga mu Rwanda civil society zitari media zibasha kubona source of aho bashobora gukura amafaranga ariko media bakabura amafaranga kandi mu byukuri wasanga ugasanga civil society organizations zikeneye media kugira ngo zibashe gucommunicatinga ibyavuye aida mu bushakashatsi bakoze cyangwa se muri advocacy bashaka gutanga mu buryo bumwe cyangwa ubundi niyo mpamvu nasabaga ko RMC iramutse iteguye umunsi civil society organizations zishoboka zikabasha kuba represented bakabashishikariza ko muri ayo mafaranga baba barageneye niba ari aya communication cyangwa se ayo gukora advocacy baje bagirana partnership y'umwihariko n'abanyamakuru niba ari ukuba kuvuga ngo babubakira ubushobozi biciye mu mahugurwa mu kuri reportinga cyangwa se covering events cyangwa se issues zibakoraho
ariko by'umwihariko bakagirana partnership na media ifatika haramutse hateguwe nk'umunsi ubahuriza hamwe izo civil society organizations zikaba represented na media numva byarushaho kuba byiza murakoze kuriza hamwe na civil society bose byagorana niyo mpamvu twatekereje yuko amashaka kubikora on sector basis ariko none bishingiye ku hantu twumva yuko hari of public interest cyane none ni mpamvu nibanda ku kintu cya food security nutrition gwingira ry'abana ni ishuri hari vugo cyane mu nzego z'igihugu n'abari involved niyo muri turimo gukora no kubaka sectors ziri muri yo civil society ziri muri yo area n'itangazamakuru hakamo kubahuza with support in fact ni okwitare 18 kimwe rugitaha aya nama dufite izahuza tize media interaction session twafatiye ku gitekerezo tujya dukora na RIB na police turavuga tuti these areas zindi turiho kuno duhuza inzego zibirimo tuzayikora aho izahuriza civil society zigira muri 5 ziri muri child nutrition private sector cyane cyane nuza iriya Africa improved food no ni inzego za leta zibirimo minisante national council for child development minister of finance base mu bitangazo so iyo dukoze ibintu nka biriya rimwe na rimwe tuba dushaka kugira ngo duhereze million opportunity yo networking cyo ni cyangwa icyakabiri bakore bubake ubusabane nize ku buryo flow of information iba easy so ni tuba successful muri yo sector turashaka no kugira muri sectors zindi what about made in Rwanda for example made in Rwanda na media bikora nabiti ngo made in Rwanda uruvu tugiye mu nganda private sector Minicofin nako minister of commerce urabuka mu ikintu bakategorizing ni tuvuga kuri food security agriculture so ariko turashaka abanyamakuru none bari committed bashobora kwisanga muri specialized areas kuburyo iyo effort wakoze abantu bayivamo bavuga bati namenye yuko RDU ari partner wanjye namenye yuko SNV tugomba gukorana namenye yuko World Bank yivese muri kora cyane kumenya makuru you fit your mind opportunities zirazo ndio I believe yuko media ifite chances nyinshi ariko izi chances zadusaba kugira ngo twe gucika intege twe kubona challenges ahubwo tubone ibisubizo noneho kwinvestinga muri twebwe ubushobozi bwo gukora ibintu binoze bituma dukenerwa what you saying is very right turimo turabikora buhoro buhoro kandi ushobora kuzagera kuri one last intervention hanyuma dusoze murakoze naye ndashaka icyo ndavuga ku cyaha cya nyuma twifuza ko icyitwa recommendation ku bijyanye no kubona amasoko ko burya ntanduri ivugira ubusa yuko cyakurikiranwa kikavaho umuntu akabona isoko kuko ari merita ariko tavuga ngo nuko yaha urupapuro rwavuye kuri ministre runaka rw'umutuma mu karere runaka cyo kintu kuko ibazo byo sitangaza bakuru rifite bishingiye ku bushobozi izo nkuru zitaboneka nuko ngo ubu ngo bafata akagarura print ugafata ibya online ukabisha kugemba kuri ngo kijye ku muhanda kigurishwe nibwira ko nta wakigura bira bintu rwose nta wabigura usanga ari kuvuga ngo ni ibintu mbega muri bake ntago hari ibintu bigurisha rero nimba hari online tuyibemo ariko n'uburenganzira ku isoko bungane ntihabemo ibindi bintu by'amarekomandasiyo ujya gushaka isoko ko yatse urashaka isoko hano wori inde uko ikinyamakuru se wundi nyiracyo ninde woherejwe nandi ibyo bintu bicike nibice ibyo bintu bibaho twe turakubwira ngenda kubwira ibyo nzi ibyo ukomarekomandasiyo abaho simbizi henshi ariko harantu mfite gihamya yuko zibaho bavuga umuntu aba afite urupapuro rumujyana mu murenge cyangwa se mu karere runaka cyangwa se mu kigo runaka ati isoko ugende uribone cyangwa twebe tukabyibonera aho tugera ukavugana n'umuntu akakubwira ati genda uzagaruke uzane proposal wayihageza akakubwira ati uzagaruke amara kamwigishwa namwereka abagusoma ibiki byose influence ufite ku bintu ukora ukabona ko yemeye
ariko nyuma yagarutse agahakana cyangwa agahakana ko ntaragwe n'impamvu ifatika avuga ati wenda haje iyobokamana tubona wabuze kufite abasomye 2020 wazana 50 aho bayagukuyemo ukabona nta guhaya ibimenyetso bifatika by'impamvu icyo kintu cyo kwamaza utakibonye cyagusenye ikindi mvuga abanyamakuru kenshi nani yo mpamvu burya tubaragwa wenda ntekereza uri umuntu adushyize muri RGB ntago ari umuntu yari umuntu utekereza kandi umunyabwenge hari ibintu dukora ko kubona ko ari gutanga umusanzu rero iyo umuntu akora atanga akora ibintu by'ubwitange hari n'urwego rushingwe ko rwitwa ko rumushinzwe yagombye nako ko gufashwa kuko nawe cyagiye yitanze hari ibintu yasohoye kandi yagombye kugira ngo agire igisubiraho kugira ngo nakomeze abeho ubwo rwitange tugira nako ko gufasha abanyamakuru ntibyitwe impuhwe ahubwo byitwe kwera ko nabo bafite umusanzu ku iterambere igihugu kiriho hari abantu benshi bagiye bagira bibazo bari nko muri sanyakatsi tuzi ko leta cyenyakatsi abanyamakuru abo bigenga batabona amasoko abenshi nibo bagaragaza ahantu iri kandi ubikoze uhita ubona meya mwubakiye cyangwa undi muntu abandi bakamwubakira aho sinibwira ko ubu baye umwanzi w'igihugu ubaye umukunzi wacyo kubera ko ushoboye kwerekana ahantu ubu bataragira batashoboye kubona niyo mpamvu uko gufasha abanyamakuru kugomba kubaho ikindi nshaka kuvuga harakwiriye kuba igihugu cy'u Rwanda nigo kiri kugenda n'ikoranabuhanga kuki abantu basoma inkuru zacu kubona hagombye kuba uburyo gushakisha abantu bashaka uburyo bw'ikoranabuhanga ku buryo nima afite igihumbi ndi gusoma inkuru y'impamba y'igihe y'umubavu yaki kuri cya gihe muri bwo hava ifaranga rimwe mu mwaka umwe nkurikije ibintu umuntu n'uburese ajya nagira umwete gukora hari ikintu byafasha aba banyamakuru ariko kugira ngo wandike inkuru wahita ihumbishano ugiye Rusizi waraye ugira gute ugafasha MTN na Airtel gucuruza ugatuma bashobora gucuruza amakarita 100,000 wowe watanze amafaranga yawe nta n'igiceri cy'ijana ukuyeho iyo tekinoloji yari ikenewe kugira ngo abanyamakuru ba online bashobore gutera imbere ikindi kintu ni wenda ndi kugana no ku musozo nifuza ko ibiganiro nk'ibyo kuzamura itangazamakuru yaba ku buryo bwose twahereye za YouTube n'ubundi buryo mutweretse bw'ukuntu amakuru yo mu mahoteli ama event ariyo aba menshi ibintu bigiye biba hano hari na media ikanso byadufasha kuko nishinga ubushobozi bwacu kuko nda muri mandate za RMC abeshi ubundi tufata RMC nk'urukiko rw'abanyamakuru ni nkari ko twarufata ko wagize ikibazo wese niho ajya ntago ajya muri media ikanso media ikanso negategura amahugurwa mu nyamakuru ikamuha amafaranga akabaho icyo gihe akagira tugasagura rero nokuvuga ngo ibi bitekerezo turi gutanga hano abashinga ubushobozi bwacu badahari ngo turi kubibwira urukiko rwacu namwe mfite ubushobozi bwo gukora ubuvugizi ariko bo biri mu nshingano zabo cyane kuko nibo tujya twumva buryo twumva ngo bagiye gusaba amafaranga mu bigo bitandukanye kandi bikagira rero ubutaha nabo mujye mubibuka kugira ngo byibuze ibitekerezo murabikene ko nabo barabikeneye wenda ndi kugana ku musozo mu itangazamakuru dufite ikibazo ubona keshi tugira icyo bita amahugurwa kuruta ibikorwa ntago twumva mutubwira nkuko muvuga ati njye nshimira ko hari byibuze ari ibintu byagiye bikorwa nibuka nko matangaza cyamunara hari giye bavuga ngo abantu ngo bashyira itangazo rya cyamunara mumvaho na New Times mu bantu bandika ahandi ku radio simbizi ariko ubu umuri kinyamakuru cyose cyemerewe keretse umuntu ariko imye kugitiki nta briefing ihari ibabuze cyo cyo rwose njye abahesha binyiko twabigani barambira ati nta tegeko ritubwira ngo ijyahana cyamakuru gipfa kuba cyemewe nta bindi gifite ibyangombwa rero uko ibyo ngibyo bigenda bivaho ni hagabanywe n'ikintu bita amahugurwa menshi mu itangazamakuru haba ibintu bikorwa mbega amahugurwa ni uku kwicara noneho abantu bajye kuri field twumve wenda haje imishinga ivuga ngo reka abanyamakuru aba bakizamuka bakora imishinga kuvuga ngo barashaka ibikoresho ko ngiye aho kugira ngo nkubwire ngo mpa amafaranga wambwira ati shakora umushinga ubone recorder nziza ubone kamera nziza ya video ya umuturage uri mu nyakatsi nyiza nisa neza ibyo bintu rero bifatika birute kuko inama zarabaye nyinshi imyaka tumaze ni myinshi tuzi byinshi izi nama ziraba zikavuga ibintu byiza ariko ku rwego rw'ibikorwa ntiturabibona urakoze
kintu ushaka kuvuga nuko ibi byose tubivuze kuko inama nkizi dukunda kuzikora zishakira icyateza imbere itangazamakuru ziravu ntagiye ari ya mbere wenda sinayo yanyu ariko ubu butumwa ni mu bujyane mu bushyikirize perezida wa Repubulika niwe wenyine ufite urufunguzo kugira ngo ibi bintu birangire kuko tuzabihoramo tuzabyisirisimbamo byo kugira ngo itangazamakuru ritere imbere eh noneho mu bimushyikirize ifite ibibazo bizibazo birahari ahubwo izi recommendations zose bavuze arizo bagenzi banje bavuze ni mu bimushyire abibone nabandi bazabikora hanyuma ikibazo rwose kizahita gikemuka ndabizi kuko turubivuga kenshi hanyuma niba 82% kwijana ari inkuru zakozwe mu mahoteli ni inama zabaga ziga ku iterambere ry'igihugu bivuze ngo umusaruro igihugu gifite riwukesha itangazamakuru ni ukuvuga ngo rero ibyo ni ibintu dukwiye guhemberwa na ya fevika nazamo ni ibintu dukwiye guhabwa agaciro ikindi navuga abantu niba ndi gukora ibintu umuntu amenye ibyo ndi gukora ibyo ari byo niba ndi gukora politike umuntu amenye ngo tewe ari gukora politike ariko ne kuyivanga niba ndi gukora gospel ngo nyifate nge hariya nambara umwenda wa FPL umuntu ambone nanone mu yindi shusho so abantu badirecting ibintu bakora ngewe niba uzi ko njya kuvugisha ingabo ubizi nyine ubuzi ko muvugisha kandi nta muvugisha hari ikindi ngamije kuko nawe ni umunyarwanda so niba uwo mvugisha uwo ariwe wese hanyuma buri muntu wese ari kuko nzavuga ngo ndi gukora ibi ngibi noneho nindangiza ngende nge hariya usange ndi gukora entertainment usange ncometsemo akantu ka politike kandi atari cyo nari ngendereye so niba ari politike nakoze nyikore nyine babimenye ni nabizira biba ari ibyo ngibyo ariko umuntu abaza ahantu ari mu nkarasi nicyo ngicyo numvaga navuga murakoze kongera ubunyamwuga ibyo dutangaza kongera ireme ibyo dutangaza cyane cyane kuri online portals zacu na social media platforms cyane ko twabonye yuko dufitiye akamaro ku buryo bufatika n'ubudafatika ikindi ni uko twabikangurira n'abanyarwanda dukoresheje ubushobozi dufite ko hari ibintu bimwe bitemewe kuba bakwirakwiza ibintu bihembera urwango ukoza suni ibihuha ibinyoma dutangiye tubwa n'iyo ntambara yo kugira ngo tubyamagane ahari turebe ku muntu twakoresha neza izi mbaraga za interineti aho kugira ngo tuzikoreshe nabi ndumva aho twasoreza ngira ngo dutaha twari gusangire ko twabonye ngira ngo dushobora kudufata umwanya muri cyane cyane ko dufite inama yari hari tikari ubahereze ushoboye aca ahantu yifatira icyo kunywa cyangwa se lunch at his own convenience siko bimeze ngira ngo bari buze kubimanaginga abashinzwe logistics ari hirya ahandi dukomeze turwane ishyaka ryo kugira ngo uyu mwuga wacu umere neza aho twari turi ejo siho turi uyu munsi kandi turimo turagana heza kandi ko dukomeza kubigira ibyacu tuzabihindura kandi bizagenda bihinduka buhoro buhoro tuzagira murakoze